Ibihe byiza abakunzi ba Coratvision, nizere ko mumeze neza. Rero murasozwe n'umuhungu wanyu Krista Boy from Coratvision. Ikinyamakuru cya mbere kwagezeho inkuru zigiye zitandukanye kiracyari Coratvision. Niba utarakora subscribe kugira ngo tubashe kubana neza kandi kabisa ukomeze kumbera inshuti, nanjye nkubera inshuti. Nizere ko nabatengwa abanzu kandi kuri ako kazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero nta yindi nkuru tugiye kugenda tuganiraho ni inkuru y'uko insengero 2007 mu Rwanda zamaze gufungwa. Urumva ko ari inkuru ibabaje cyane cyane kuba Kristo cyangwa abantu dusenga cyane. Urumva ko ari inkuru y'incamugongo cyangwa itagishimisha abantu benshi batangiye kwibaza ati se haba ari icyorezo cyangwa ari indwara yadutse mu Rwanda ku buryo bakongera gufunga insengero zingana gutyo. Ibyo bintu ko twaberukaga muri corona, w'icyo ngusaba ni ukunega amatwi kugira ngo ibintu byose bigende neza kandi ubashe gusobanukirwa akantu ku kandi. Ni inkuru rero yagiye tugeraho ku itariki ejo yo kuri 30 z'ukwa karindwi ubwo twari turi gusoza ukwezi. Ni inkuru yatugezeho y'incamugongo aho bagiye bafunga insengero nyinshi cyane. Byinshi rero ushobora kwibaza, byinshi uri gutekereza cyangwa ushobora kuba uri gutekereza izi nsengero zazize cyangwa wenda niba ari ikibazo kindi cyaba cyajemo kugira ngo wafunge izi nsengero. Nibyo bintu ngiye kugenda nkuganirizaho cyangwa ngiye kugenda nkumaraho impaka kuri Coratvision kugira ngo ubashe kwicarana amakuru ya nyayo kandi ubashe gusobanukirwa. Wicyo ngusaba no gukurikirana ikiganiro mpaka kirangiye akantu ku kandi atagira nitserisi cyangwa isegonda rigucika kugira ngo tubashe kujyana akantu ku kandi kabisa. Nkuko nabibabwiye rero ni inkuru yagiye tugeraho ku munsi w'ejo ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi aho insengero nyinshi zagiye zifungwa. Ibyinshi biri kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bagenda bavuga ati byari byarahanuwe cyangwa ni bya byorezo bigiye gutuma bafunga insengero. Urumva ko ari ibintu byinshi bigiye bitandukanye biri mu matwi y'abantu cyangwa abantu bari kugenda bibwira bibaza ko impamvu bari gufunga insengero zingana gutya. Urumva ko ari umubare mwinshi abantu batashobora kwihanganira cyangwa babura kuvugaho amagambo menshi kugira ngo babashe kumenya amakuru yizewe. Niyo makuru ngiye kugenda bagezeho gatanu kuri gatanu. Namakuru yizewe yajya postingwa n'ibinyamakuru byinshi kandi na polisi y'u Rwanda ikaba yagiye ibivugaho. Icyo ngusaba ni ukunega amatwi paka ikiganiro kirangiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu ku kandi. Reka duhere nko mu karere ka Musanze. Nko mu karere ka Musanze aho bamaze gufunga insengero 185. Urumva ko ari insengero nyinshi mu karere kamwe. Nkuko rero twagiye tubibona ku binyamakuru byinshi cyangwa amakuru yagiye atugeraho ku munsi w'ejo, izo nsengero rero zamaze kugenda zifungwa cyangwa zamaze gufungwa zikaba zikubiyemo amatorero agiye atandukanye nk'imisigiti cyangwa kiliziya ya Gatolika ziri ku rwego rwa santarari. Umurenge wa Gacaca rero wo mu nkengero z'umujyi wa Musanze wafungiye insengero zose uko ari 23. Urumva ko nta rusengero na rumwe rwabashije kuba rwujuje ibisabwa cyangwa rwujuje ibisabwa nk'uko twagiye tubibabwira. Rero ibimakuru izi nsengero zagiye zifungwa nuko rero hari ibintu byinshi bagiye babasaba bakaba bataragiye babikora. Niyo mpamvu bagiye babafungira insengero. Ibaze insengero 23, urumva ko umurenge wose habuze n'urusengero na rumwe. Ibaze niba abaturage rero batuye muri uwo murenge wibaze kubaho badasenga, buretse ko gusenga rero umwana abikorera mu rugo cyangwa ukagira ahandi hantu bikorera. Abantu mutajya mu moshya cyangwa ngo mugire ibindi bintu mwitwaze ngo babafungiye insengero ngo mujye mu byaha. Urumva ko rero mugomba no kwicara hamwe rero niba haje impinduka mu ugomba kwiga ikintu mwakora cyangwa mugafata impamvu cyangwa mugafata risk kugira ngo izo mpinduka rero zere kubahinduka wo kwiga guhindukana nazo. Rero batabana babafungiye insengero zose ngo mu murenge, ndabwira abaturage bo mu murenge wa Gacaca ngo mwicaye mutoze mwange kujya gumusenga muvuge ngo n'ubundi insengero barazifunze. Urumva ko rero mugomba gushyiraho umuhati wanyu namwe mukagaragaza uruhare rwanyu mu gukunda Imana mwere kwicara gusa ngo babafungiye insengero mugire ikintu mwakora kabisa. Rero nkuko ndi kugenda mbibabwira, uwo rero ni mu murenge wa Gacaca babafungiye insengero 23. Urumva ko ari ibintu bigiye bikabije rero cyane. Urumva ko byinshi rero ngiye kugenda mbasobanurira kugira ngo insengero nyinshi zigeze ndezifungwa byagiye bigenda gute. Niyo mpamvu musaba kuba umurikira kandi ukaniga ugutwi kugira ngo ubashe kugendana akantu ku kandi. Reka rero turebere hamwe bimwe mu bintu bagiyendo bafunga insengero nyinshi cyane zigiye zitandukanye mu gihugu cyose. N'amaraporo menshi yagiye asohoka muri buri turere, gusa kesi cyangwa ikintu bagiye babaziza urumva ko ari ikintu kimwe. Urumva ko ari ibintu byinshi bagiye bagenderaho rero mutabyitiranye n'abantu bagiye bahwihwisa ko ari icyorezo cy'ubushita cyaba cyamaze kugera mu Rwanda, bakaba bari kugenda bafunga insengero cyangwa ahantu hahurirwa n'abantu benshi kugira ngo abantu batagende bacyandura. Reka nze mbabwire impamvu
bagiye bafunga izi nsengero wowe icyo ngusaba ni ugukurikirana ikiganiro mpaka kirangiye. Reka rero tugendere nko kuri iyi raporo yasohotse muri uyu murenge wa Gacaca, bimwe mu bintu bagiye bagenderaho bafunga izi nsengero cyane cyane ni sound proof cyangwa ibi bintu bigabanya amajwi yo mu nzu kugira ngo bitangire amajwi yo mu nzu abantu benshi babizi muri studio bakoreramo indirimbo ku buryo umuntu ashobora kuba yaririmba umuntu wicaye imbere y'umuryango akaba atamwumva. Icyo nicyo kintu rero cyagiye kigenderwaho cyane, niyo mpamvu rero abantu benshi bagiye bafunga insengero cyangwa leta yagiye ibafungira insengero. Rero tugarutse kuri iyi mpamvu ya sound proof, urumva ko sound proof ari ikintu bafungiye insengero nyinshi cyane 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 ko iyi sound proof ari ikintu genze cyane abantu benshi batashobora kwigondera niyo mwafatanya cyane. Reka tugaruke nko muri umurenge wa Gacaca w'umwe mu bapastor yaje kuganira n'ikinyamakuru kuri TV show avuga ko impamvu bafungiye urusengero kandi aha hantu bari batuye n'abantu benshi batuye wenda ngo barabasakuriza bababajwe nuko babafungiye urusengero, gusa nyine ngo aje kuganira n'abakristo we bavuga ko ayo mafaranga batabona cyane ko baje kubaza abantu bacuruza sound proof zakora muri urwo rusengero babacaka yabo kangana na miliyoni 6. Urumva ko ari abantu ari ibintu bigoranye cyane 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 abantu bazi mu murenge wa Gacaca, murabizi ko ari mu murenge w'icyaro abantu benshi nyine batashobora gusobanukirwa ku buryo ayo mafaranga bayatanga mu rusengero cyane hari abayatanga gusa nyine urumva ko ari ibintu bigoye miliyoni eshe zigera muri eshesha, turumva ko ari ibintu bigiye bitandukanye kandi ibintu bigiye bigoye kabisa. Urumva ko ari ibintu bigiye birimo byamananiza, tutabara kuvuga ko aragiye harimo amananiza, gusa nyine niba barahindura cyangwa barashaka izindi nsengero barajye basengeramo nibyo tutaragenda tumenya, cyangwa leta iragenda iborohereza ikabashyiraho ibintu byoroheje cyangwa bakabasha guhura, nibyo bintu tutaragenda tumenyaho. Ikintu cya kabiri rero insengero zagiye zizira cyangwa impamvu bagiye bazifungira ni ikibazo cy'imirinda nkuba. Urumva ko imirinda nkuba cyangwa nayo ibintu bituma inkuba itakubita cyangwa yangiza ibintu byo ku nsengero cyangwa yangiza abakristo bitabiri mu nsengero, umurinda nkuba uri kugenda urikora. Niyo mpamvu rero insengero nyinshi zagiye bazifungira kubera kutuzuza ibi bisabwa na toilette bagiye bazigendera. Urumva ko ari ibintu byinshi byenda gusa n'ibintu bagiye bafungira insengero ubwatambutse murabyibuka muri corona ubwo bagiye basfungira insengero nyinshi zigiye zitandukanye. Urumva ko ariyo mpamvu rero bagiye bafunga insengero zigera mu 2007 mu Rwanda hose. Urumva ko ari insengero nyinshi kabisa nkuko twagiye tubibabwira. Ibindi bintu bagiye bagendera ni ibikoresho bisaka imodoka abantu cyangwa ibindi bintu abantu bitwaje. Urumva ko ahangaho abantu benshi nicyo kintu batari kwemeranyaho na leta bagiye bavuga ati aho harimo namananiza, n'ubundi umuntu wiyemeje kuza gusenga nabwazana ikintu cyagira abakristo cyangwa akaza ngo yitwaje igisasu. Niyo mpamvu rero ibyo bikoresha bisaka imodoka cyangwa abantu ibintu bitwaje baje gusenga, amadini menshi yajya abirwanya cyane bavuga ko ibyo bintu ari amananiza. Abantu benshi bagiye bandika ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo ibi bintu bishobora kuba harimo ikindi kintu kibyinshi inyuma, ariko leta yaje kubisobanura neza kugira ngo mutagendera mu kigari mumenye impamvu y'ibi bintu byose ibiri kubikora. Murabizi ko leta ari umubyeyi ibidutekerezaho, nta mpamvu yababuza gusenga namwe ni mubigere urwitwazo, mukomeze kubitekerezaho neza kugira ngo tubashe kujyana akantu ku kandi. Ikindi kintu rero leta yagigendera ifunga insengero nyinshi zigiye zitandukanye ni utwuma tuburira imbuga ngari hanze y'urusengero cyangwa amazi menshi. Urusengero kandi rugomba kuba rugira utwuma tumenya ko hari ikintu kigiye kuba, mu gihe wenda hari nk'inkongi y'umuriro igiye kuba, hakaba ari nk'utwuma twabugenewe nyine duhita dutanga ibintu bitanga ikimenyetso cy'uko hari ikintu kigiye kuba. Urumva ko ari ibintu byinshi bagiye bagendera. Reka dukomeze rero tubwire abanyarwanda ati mwere kumva ibinyoma byinshi uri kugenda bituruka hanze cyangwa mugenda mwumva ko hari igikuba cyacitse. Ibyo bintu rero ababasha kubikora rero nibabikore vuba kugira ngo babashe kugomeza guterana cyangwa gukomeza gusenga kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ni byinshi rero turagenda tubagezeho kuri Kora TV show w'icyo ngusaba no gukora subscribe byumvaga kuri mikoro ya n'umungu wanyu Krista Boy from Kora TV show. Byinshi rero muragenda mwumva hirya no hino bigiye bitandukanye, nimuze guhabuka. Ni ibyo bintu rero nari nabateguriye bimwe mu bintu abari kugenda babasaba kugira ngo
mwongererwe cyangwa mwongere gufungurirwa insengero zanyu kugira ngo mubashe kongera gusenga neza kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Niba utarakora subscribe kuri Kora TV Show iki nicyo giye kugira ngo unime mwere kugendera mu bantu bari kuzana ibihuha ngo bari babihanuye ngo nimeruka. Ibi ni ibintu byahozeho kandi no muri Kora namara bizi ko byigeze kubaho kandi bikanza bikongera bikarangira. Mwebwe mugire uko mwigenza mushaka ubushobozi abubirizanganye n'ubwo no gushaka ubundi buryo ariko nimuzavuga ko mugomba gupagana kuko insengero zanyu bazifunze. Ngaho mutanga ibitekerezo niba kunze ibiganiro byacu byinshi biri kugenda bivugwa muri karitse mugende mutubwira. Ngiye umvuga kuri mikoro n'umungu wanyu Krista. Ciao ciao.